ikintu cya mbere kinezeza Imana ni ukukubona ugarutse mu rugo. Ikintu cya mbere kinezeza Imana ni ukukubona ugarutse mu bana bayo. Ikintu cya mbere kinezeza Imana. Witwaga John Wesley yari umwongereza ukomeye cyane, abize teoloji baramuzi, abashinze itorero ry'abametodiste bavuye mu bo John Wesley yari yarigije. Oya pfuye ari umwangirikana ariko abamukomotse wa abametodiste, ariko ari mu bantu bazanye ububyutse bukomeye cyane mu Bwongereza no muri Amerika mu gihe cye John Wesley. Umuntu yaramubajije ati ariko John Wesley mbwira izi mbaraga uzikura hehe, ubu bushobozi ubukura hehe? Aravuga ati ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi mbifuriza umugisha w'abumva ijambo ry'Imana bose. Uyu munsi dufite inyigisho nise kuberaho gushimwa n'Imana cyangwa kuberaho kunezeza Imana. Ni amagambo tugiye gufatanya duhereye mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya gatandatu kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa kane, aho dusoma ngo mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mutyo ari nta ngororano muzagororerwa na So mu ijuru. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira mu masinagogi no mu nzira ngo bashimwe n'abantu. Ndahubwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Ahubwo wehoho nugira ubuntu, ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icyo kw'iburyo gukora. Ahubwo ugira ubuntu bwawe wiherereye, nuko So ureba ibyiherereye azakugororera. Aya niyo magambo tugiye kwifashisha turareba ku bintu bibiri. Kimwe ni ukubaho ubeshejweho no kunezeza abantu, ikindi ni ukubaho ubereyeho kunezeza Imana. Ndagira ngo mbere yuko dufatanyira ijambo, buri muntu wese abanze yibaze ngo muri iyi si mbereyeho iki, muri iyi si ngamije iki, ibyo nkora byose mbikoreshwa n'iki. Hanyuma dusenge Imana noneho dufatanye gusesengurira ijambo. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo, iri ni ijambo ryawe tugiye gufatanya, kandi waduhaye isezerano uratubwira ngo umwuka wera naza ngo ni uzemeza abantu iby'ibyaha n'iby'urubanza n'ibyo gukiranuka, ngo umwuka wera naza ngo ni uzatuyobora mu kuri kose, ngo umwuka wera naza ni uzenda ku byawe akabitubwira. None mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo ndasengera umuntu wese urimo kumva ubutumwa n'uzabwumva n'ibindi bihe byose mu buryo ubwo aribwo bwose, ureke imbaraga z'umwuka wera zimanukire kumusobanurira, kumusobanurira impamvu yo kubaho kwe, kumusobanurira icyo agomba kuberaho, kumusobanurira n'icyo agomba gukora kugira ngo akunezeze, kugira ngo iminsi yo kubaho kwe kose izabe iminsi yo kunezeza Imana, kandi bikamuhesha umugisha wagenewe abanezeza Imana. Bana natwe muri iri jambo, imbaraga zawe mwami mwuka wera zimanukire gukora ibitangaza. Mwami Yesu waratubwiye ngo ijambo ryawe ntabwo rizagenda ubusa, ngo nkuko imvura igwa ikameza imyaka, rikaba ari kwiri ijambo rimanuka rikore ku mitima y'abantu kugira ngo ubugingo bwabo bwaguke, kugira ngo ubugingo bwabo bwere imbuto nyinshi, kandi izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwami bwawe buze, ubwoko bwawe buhabwe umugisha. Mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo dusenze, amen. Ndagira ngo rero tugaruke ku magambo y'ubu butumwa tugiye gufatanya. Icya mbere, aya ni amagambo akomeye cyane umwami Yesu yigishije abigishwa be. Ni amagambo atwibutsa iteka ryose kwibaza ikibazo cyo kuvuga ngo mbereyeho kunezeza nde, mbereyeho gushimisha nde. Kubera yuko nureba aya magambo ko Yesu yayigishije, usanga atandukanye cyane n'uburyo abantu dukora. Aravuga ngo nuramuka ukoze neza ngo ntuzavuze ihembe, ntuzavuze urumbeti, ntuzavuze vuvuzera, ntuzanitamaze ngo ujye hanze wiyamamaze, ngo ahubwo ibyo ukoze byose ujye ubikora ugamije gushimwa na So mu ijuru. Icyatumye Yesu abwiriza aya magambo, nimwitegereza ahantu hose yagiye yigisha. Inshuro nyinshi yaganiraga n'abafarisayo akabara ati abafarisayo mwe ntimushobora kunezeza Imana, kuko iteka ryose mukora ibyo mukora byose kugira ngo munezeze abantu. Niki cyatumaga umwami Yesu abuza abantu gushaka kunezeza abantu? Murabizi iyo ni kamera y'umuntu niko iteye. Iyo umugore yambaye neza agasokoza neza agasohoka akagenda, umugabo ntamubwire ko yambaye neza biramubabaza.
Iyo umuntu yakoze umurimo akagera ku ntego z'akazi yagombaga gukora kamara gutungana akumva abantu batamuvuga biramubabaza. Kubera iki? Kuko niko abantu duteye, dukunda gushima, dukunda gukomerwa amashyi, dukunda kuvugwa, dukunda kugaragara. Ariko Yesu akatubwira ngo rero niba ufite bene uwo mutima ukunda kugaragara, ukunda gushimwa, ukunda kuvuga, ukunda kunezezwa cyangwa kunezeza abantu, bizaguteza ibibazo, bizaguteza ingorane. Ndagira ngo uyu munsi dusesengure twumve icyo Umwami Yesu yashakaga kuvuga. Kuki Umwami Yesu atubuza gukorera gushimwa n'abantu? Icya mbere, nimusoma neza Bibiliya zanyu muzabibona yuko ikintu kimwe gikomeye kijyana n'uyu mutima wo gushimwa n'abantu ni ubwibone bwa kamere muntu. Kandi iteka ryose iyo umuntu agendera mu mutima w'ubwibone, ushaka ko abantu bamubona, ushaka ko abantu bamushima, ushaka ko abantu bamuvuga, bimushyira mu bindi bibazo. Kuko yibagirwa ko icyubahiro kigomba kuba icy'Imana, hanyuma agashaka ko ariwe abantu bavuga. Nenda kubabwira ibi ngibi, umuntu wese w'umunyakuri waganiriye n'Imana akagendana nayo agakorera Imana, kimwe mu bibazo azagira, kimwe mu bintu bizamugora, ni ugukora umurimo neza ntushakire icyubahiro. Yenya nkunda guha abantu ubwo buhamya, ikintu cyitwa ubwibone nicyo cyaha kigoye kukihana ukakimaraho. Ngira ngo murabiza amatorero amwe namwe babwira abagore gutega ibitambaro no kwambara amajipo maremare no kutambara amapantaro n'ibindi n'ibindi ngo batagaragara nk'abibone. Ariko nenda kubabwira yuko ntabwo umuti w'ubwibone uba inyuma, kuko ubwibone ni indwara iba mu mutima. Natwe twese turabugendana. Nanjye nshobora guhagarara hano ndimo kubwiriza ubutumwa nkabwumva burimo kuza. Reka mbahe ingero ebyiri. Hari igihe nari ndimo kubwiriza ahantu mu giterane kera nkitangira kumvuga ubutumwa. Noneho murabizi, hari igihe umuntu abwiriza akabona igiterane kirimo kiragenda neza, kirimo kiranyeganyega, abantu bafashijwe. Noneho numva nanjye ntangiye kugira akanyamuneza, numva ntangiye kwikomera amashyi yuko ndimo kubwiriza abantu bagafasha, kuko byaragaragaraga. Ariko nkajya numva inyuma yanjye akantu kameze nk'inzogera kavuga ngo ikabodi, ngo ikabodi. Haba ngo iyi kabodi ko atariyo ndimo kubwirizaho, kukirimo kuza mu matwi yanjye. Noneho ntangiye kubwiriza ubutumwa njye ahantu twararaga, mbumbura biri yanjye aho iryo jambo ryari ririnda hazi. Numva ijwi ry'Imana rimbwira mu buryo busobanutse ngo uzongera kwisuka intugu, ngo ndimo kwikorera umurimo wanjye, ngo nzareka ikabodi ku byo ukora byose. Bivuga ngo nta cyubahiro cy'Uwiteka kiri aha hantu. Muzitegereze, ni ikintu gikomeye cyane. Imana ikunda icyubahiro cyane. Ndetse ahandi iravuga ngo icyubahiro cyanjye sinzagisangira n'umwana w'umuntu. Natwe dukora umurimo w'Imana, nshobora guhagarara hano ku gatuti nkabwiriza, ariko ndimo kubikora mu bwibone bwinshi. Mwebwe ntimubibone, ariko Imana irimo kubibona, kuko Imana yireba ku mutima. Imana yigeze kubwira Samweli ubwo yari agiye kwimika Dawidi, akajya areba abasore bamucaga imbere bo kwa Yesayi, areba inyuma, areba igihagararo, areba imbaraga, areba amaboko yabo, areba imitsi bafite. Hanyuma Imana yamubwira ngo Samweli, wowe ureba inyuma ariko jyewe ndeba ku mutima. Buri ikintu gikomeye cyane cyo gushaka gushimwa n'abantu kiba mu mutima, kandi ntabwo abantu bashobora kukibona. Ushobora kubaha ingero nk'igihumbi n'ijana z'iki kintu. Hari igihe hari umuryango nakoragamo, nenda kuwuvamo haza abashyitsi, ndabatwara ndabatemberezaho aho twubatse hose n'aho dufite abakozi hirya no hino mu gihugu. Hanyuma mvuyeyo numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo ariko ngo byari ngombwa ko bajyana hariya hose ngo ukabereka ibyo mwagezeho byose, ngo cyangwa kwari ukugira ngo ubereke yuko utari inkora busa, hari ibyo usize inyuma yawe. Kuko buriya ubwibone icyo cyaha kigoye cyane kugikontrola. Kubaho ugamije kunezeza Imana utagamije kwishakira icyubahiro ni ibintu bigora abantu benshi. Niyo mpamvu usanga iteka ryose Imana itwibutsa ngo witonde ibyo ukora byose, we kubikorera gushimwa n'abantu ubikorere gushimwa na So wo mu ijuru. Kuko ubundi icyo gihe iyo ubikoze utyo wibagirwa ko twese ibyo dukora byose, ibyo tugeraho byose ntabwo ari imirimo yacu, no kuba uriho byonyine nta ruhare wagizemo. Kuba wabyutse ukabyuka uri muzima ni ubuntu bw'Imana. Ubwenge ufite niyo bwaba ari bwinshi cyane, nabwo ni impano y'Imana. Njya mbwira abantu biyemera ubwenge, biyemera ubutunzi, biyemera ikintu icyo ari cyo cyose, ahubwo nicyo nacyo ni intizanyo. Kera ubusirimu butaraza mu gihugu, muri za 60 na turimo kubyiruka, abantu batiraga imyenda. Ugasanga umuntu yatiye inkweto akajya ahandi agatiraho ipantaro
akajya handagatira ishati, akajya handagatira isaha, akajya handagatira karavate, ahanda katira ikote ugasanga yambaye ibintu nka bitandatu by'ibitirano. Ariko yanyura mu nzira batidura umuntu w'umusirimu, natwe nuko tumeze. Ibyo dufite byose. Bibiri bivuga neza ngo niki mufite mutahawe ngo mushobore kukirata. Ni ufite n'ubwenge bwinshi mu mutwe, ntacyo washyizemo. Uvuka wasanze ubwonko bwawe buhari. Umuryango wavukiyemo wenda wagushoboje kugera ku byo wagezeho, ntabwo wawuhisemo. Hari abandi bashobora kuba bafite ubwo bwenge ariko batavukiye aho wavukiye ngo ugere ku byo wagezeho. Icyo dufite cyose, icyubahiro ni icy'Uwiteka. Niyo mpamvu Yesu abwira aba bantu akababwira ngo mwitonde, nimugira n'icyo mukora ntimugashake kukirata ngo mushimwe n'abantu, kuko ni ikintu gikurura ubwibone abantu benshi bikabagiramo ingaruka. Kandi Bibiliya bivuga neza ingaruka y'ubwibone mu Migani 16 umurongo wa 18. Iki ni ikintu gikomeye cyane, kuko iyo dutangiye kugendana umutima w'ubwibone bitugiraho ingaruka mu bugingo. Imigani 16 umurongo wa 18 haravuga ngo kwibona kubanziriza kurimbuka, ngo kandi umutima wirarira ubanziriza kugwa. Kubera ko iki ni ikintu gikomeye cyane, nimureba muri Bibiliya abantu benshi bari bafite uyu mutima w'ubwibone byagiye bibagiraho ingaruka. Dawidi yari afite umusore mwiza witwaga Abusalomu, ngo Abusalomu yari mwiza cyane, ngo kuva ku mutwe kugeza ku birenge ngo nta nenge yari afite, ngo n'umusatsi we wabaga mwinshi cyane, ngo kuburyo ngo buri mwaka yarawukataga ngo akawupima ku minzani, ngo noneho bukeye ndetse ngo yishakira abantu bazajya bamugenda imbere ngo bakajya bagenda baca ikibungo. Ariko atangira kuzana iki, akorera se greve kandi yaje kuyisigamo ubuzima. Kubera iki? Yumvaga ari ugomba kuba umwami, akajya abwira abantu ngo ese ubundi ngo mugira ngo hari umwami mufite, ngo murabona mufite umwami nkanjye, ngo se ibintu byaba bimeze neza. Iki kintu muzakibona, umwana azamukana impano mu rusengero ati ngomba gusimbura pastori, undi akazamukana impano no mu bihugu birahaba n'ahandi ho no muri companies ati ngomba kuba ari jye ujya hejuru. Kubera iki? Umutima w'ubwibone. Muzi n'umugabo witwaga Hitofer, nawe yajyanye na Busalomu ngira ngo bari wahuje umutima. Ahitofer ngo yari umuhanga cyane, yari mu bajyanama ba Dawidi, ariko abonye ibya Dawidi bihindutse atari ko buriya nabizamukiramo, ayoboka Busalomu. Ariko atanze inama itemewe ngo biramubabaza cyane, ku buryo yagiye iwe ngo atunganye ibyo mu rugo rwe ngo arangije ari yahu. Urumva kugeza aho umuntu yiyahura ngo nuko banze kwemera igitekerezo cye. Ariko hari abantu benshi bigendekera bityo. No mu kazi k'Imana dukora hari umuntu ubona yuko ngo nge ntibambonye, ngo nge ntibamvuze, ntimurabibona se. Tukajya ahantu mu giterane, tukajya ahantu mu birori, ukabona umuntu yivumbuye yigumuye ndetse ngo nagiye ntibambona, ngo nagiye ntibamvuga, nagiye bavuga bari ntibambona. Byagutwaye iki se? Niba wari wicaye ntibakubone, hari ahandi uzagaragara. Niba bataguhamagaye, hari undi munsi bazaguhamagara. Ariko usanga hari abantu benshi bitera umutima mubi kubera yuko bafite uwo mutima w'ubwibone. Noneho yeza akavuga ngo ntimukamaranire kwicara ku myanya y'imbere, ntimukamaranire kugaragara, ntimukagaragare gushimwa n'abantu, kumaranire gushimwa n'abantu, kuko bitera umutima w'ubwibone. Ndagira ngo mwene data urimo kumva ubutumwa witekerezeho mu buzima, kuko nzi neza yuko niba hari ikintu kigora abantu ni iki ngiki kibamo. Niba hariho n'ikintu kigora abantu n'abakozi b'Imana twese ni iki ngiki kibamo. Niba hari ikintu kigora abagabo n'abagore no mu ngo ni iki kibamo. Muzabyumva ngo jyewe nanga agasuzuguro n'uyu mutima, ngo kubona umuntu ngo atabona ko, ngo atumva ko. Erega abantu bakarwana, erega ingo zigasenyuka kubera umutima w'ubwibone. Hariho n'igihe uzumva abantu babivuga, turanabyigisha mu biterane, ariko nkunda kubwira abantu nkabwira, ariko dukwiye no gusubira inyuma tukabitekereza. Hari abantu bumva bakwigisha ngo bigisha abashakanye ngo urumva ngo niba umugabo umugore wawe utazi kumubwira imitoma ngo umurate, ngo hari abandi bazamurata ngo hanyuma ngo akagenda. Ndenda kubabwira ko ikitubuza gusambana, ikitubuza kudivorusa, ikitubuza kujya ahandi si uko batubwiye neza, si uko baturasa, nuko Yesu yatubwiye ngo ntuzasambane, nuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntuzasambane. So niba uri umugore ngo umugabo wawe ntabone ko washokoje neza, undi mugabo akabona ko washokoje neza, ugasanga uwo ngo wakubwiye ko washokoje neza, ni ubwibone ko nta yindi nyungu irimo. Ariko ibi ngibi nababwira n'ibindi nkabaha n'ingero nyinshi, ariko mumenye iki ngiki. Impamvu Yesu atubwira ngo ntimugashake gushimwa n'abantu, ntimukabitindeho, mushake kunezeza so mu ijuru aho kunezeza abantu. Kandi no ku rundi ruhande ntimushake kunezezwa n'amagambo y'abantu. Niyo mpamvu yavuga ngo nukora igikorwa cyiza ntugashake ko abantu bagukomera amashyi,
ndagira ngo turebe impamvu ya kabiri ituma Yesu atubuza gushaka kunezeza abantu no gushaka ishimwe ry'abantu. Kuko birajyana, hari igihe dushaka ko abantu badushima, kandi kugira ngo badushime tukagomba kubanezeza. Murabizi muri Bibiliya, Bibiliya bitubwira neza ngo gushaka kunezeza abantu birimo umutego. Harimo umutego ukomeye cyane, kandi abantu benshi ntibajya babitekerezaho. Nimwitegereza muri Bibiliya no mu buzima busanzwe, abantu benshi bakora ibyaha kubera ko bagerageza kunezeza abantu. Umuntu araza akakubwira ibintu, hanyuma akagushyiramo imitego myinshi, akakuryoshya, akakubwira ukuntu uri igitangaza, yarangiza akakubwira ati ariko hari akantu nashakaga kuntunganiriza. Ugasanga nturi bwibuze gukora icyo cyangwa umutunganiriza ako kantu, kuko yabanje kunezeza, nawe ugashaka kumwishyura umunezeza. Hari abantu basambana, agasambana cyane cyane abagore n'abakobwa, agasambana kubera ko agomba kunezeza uyu muntu kugira ngo atababara. Iteka ryose kugerageza kunezeza abantu bijya bigusha abantu mu byaha. Reka mbaye ingero zo muri Bibiliya. Mu gitabo cyo kuva mu gice cya 32, batubwira inkuru ya Aroni n'Abayisraheli ubwo Mose yari yazamutse ku musozi. Aragenda amara y'iminsi 40, Imana irimo kumuha amategeko. Noneho bigeze aho Imana yamubwira ngo Mose, manuka kuko ba bantu bawe bwa bwoko wavanye muri Egiputa bwiyangije, bwaremye ikigirwamana buragisenga. Aramanuka araza asanga koko bari ku kigirwamana baragisenga. Mwumva ukuntu yabajije Aroni, arabwira ati ariko se aba bantu bagutwaye iki bituma bakoresha icyaha nk'iki ngiki? Niki cyatumye Aroni wari waragendanye na Mose, Imana yari yaratoranije ngo abe umutambyi mukuru wagombaga kurinda ubwoko bw'Imana, abaremera ikigirwamana cyo gusenga kandi azi ko Imana ibyanga kunezeza abantu? Mose yaraje aramucyaha, aramubwira ati se aba bantu bagutwaye iki ku buryo bakorera icyaha nk'iki ngiki, ukabaremera ikigirwamana bakagisenga? Amagambo yamushubije akwereka ko ibyo Aroni yabikoze kuko yari umuntu ukunda kunezeza abantu. Abantu benshi bagwa mu byaha kubera ko bakunda kunezeza abantu. Umva ukuntu yamubwiye mu kuva mu gice cya 32, murongo wa 21 kugeza ku 24. Ni ikintu gikomeye cyane. Ngo nuko ngo Mose abaza Aroni ati aba bantu bakugiriye iki cyatumye ubazanira icyaha gikomeye? Umva igisubizo yamuhaye. Ngo Aroni aramusubiza ati databuja, uburakari bwawe ntibugurumane, uzaba abantu yuko berekeje imitima ku bibi. Aba bantu baje berekeje imitima ku bibi, barambwiye bati turemera Imana yo kutujya imbere, kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo abaye. Nanjye ndababwira nti ufite izahabu wese ayikature, nuko barazimpa nzijugunya mu muriro havamo iki kimasa. Urumva Aroni nta nubwo warawe yaravuze ngo narazifashe nzijugunya mu muriro havamo iki kimasa, ukagira ngo nicyo kivanyemo. Ariko yakiremye kuko yatinyaga ko abantu bamurakarira, yatinyaga ko abantu bamurwanya, yatinyaga ko abantu bamuvuga nabi kugira ngo abanezeze, abaremera ikimasa baragisenga. Kandi muzabibona iki kimasa, ibi bimasa bisengwa n'uno munsi abantu baracyabirema. Abantu baraza ngo kuko ari benshi dusigaye tugendera ku kintu kitwa nyamwinshi, ngo ariko abantu benshi barabikunda, ngo ariko abantu benshi barabikora, ngo ariko n'ahandi twarabihabonye. Ariko siko Imana ivuga. Iki ni ikintu gikomeye tugomba gutekerezaho. Kunezeza abantu bigusha mu mutego. Reka wumva handi, muri buki igihe umwami Sawuli Imana yari yamutumye kujya kurwanya abamareki, aragenda Imana yamubwira ngo ugende urimbure abamareki n'ihene n'intama n'inkoko, ikigenda cyose cyo mu bamareki ukivaneho kubera yuko bakoze ibyaha bikomeye imbere yanjye. Sawuli aragenda akora ibyo Imana yamutumye, ariko bya bintu bibiri twavuze biramufata. Icya mbere arashaka kugaragara mu maso y'abantu, icya kabiri arashaka kunezeza abantu. Icya mbere reba muri Samweli wa mbere ibice 15, harimo amagambo akomeye cyane. Kuko Samweli yaraje ndetse ngo Sawuli azatera intambwe akimbagira, aramubwira ati kabisa ibyo Uwiteka yantumye gukora nabisohoje. Samweli aramubwira ati nibyo, ibyo Uwiteka yagutumye gukora wabisohoje. Dore umurongo wa 13 aramubwira ngo hanyuma Samweli asanga Sawuli. Sawuli aramubwira ati Uwiteka guhire, dore nasohoje itegeko ry'Uwiteka. Samweli aramubaza ati ariko uko gutama kw'intama kunza mu matwi
no guhogerana kw'inka numva byo bigenda bite kumva washoje ibyo Imana yagutumye urumva ni ikintu gikomeye cyane kunezeza Imana ugakora grosso modo iby'ingenzi muri rusange ukabikora ariko ugasigama ibintu bimwe na bimwe watewe no gushaka kunezeza abantu aha niho tugira ibibazo turabigira mu itorero turabigira mu buzima bwite turabigira mu gihugu ahantu hose usanga abantu babakoze ibimana beza usanga abantu babagabo beza usanga abantu babagore beza usanga abana beza ariko iki kibazo cyo kunezeza abantu kikababera umutego ngo nakoze byose aramubaza atari koze ko wakoze byose izo ntama numva uko gutamatama nizo hene numva nizo nka bigenda bite ngo Sawuli aramusubiza ati tega amatwi wumve bazivanye mu bamareke kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe nawe ibindi byose twabirimbuye rwose twabikoze pe twabirangije pe ariko hari ibyo twashigaje ndetse babishakira izina ryiza erega niko abantu basigaye babigenza umuntu ubuse muri kino gihe abantu baracyasambana oya ntabwo basambana barakundana umuntu akaza kugira ati ariko nakundanye n'umukobwa utse hari cyaha kirimo ati ntabwo ari icyo nshaka kuvuga wambwiye ati twarasambanye kuko niki cyaha bari bakoze bagishakiye inyoroshyo baravuga ngo ziriya ntama na ziriya nka z'inyamibwa kwaziritse ngo tuze kuzitambira Uwiteka iyo zitamba kare kose icyo ni ikinyoma ariko Sawuli abisobanura neza aravuga ngo abantu barokoye inyamibwa z'intama Samweli yakomeza aramubaza ahamubwira ati se ibyo wakoze ngo nuko Samweli abwira Sawuli ati buretse nange nkubwira ibyo Uwiteka yarayambwirije Samweli aravuga ati mbese nubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Isiraeli Uwiteka ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami wa Isirayeli kandi akagutuma muri urwo rugendo akakubwira ati genda urimbure rwose ba banyabyaha b'Abamareki ubarwanye kugeza aho bazashirira none se niki cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubitira iminyago ugakora ibyangwa n'Uwiteka Sawuli warumva nta kibazo harumva rwose ibyo yakoze yanejeje abantu nawe yanezerewe Sawuli abwira Samweli ati ariko kumvira numviye Uwiteka urumva aracyemeza yuko rwose nta kibazo ndaje mbigarukiwe nagiye muri iyo nzira yanyoherejemo nzanagaje umwami w'Abamareki n'Abamareki ndabarimbura rwose ariko abantu nibo benze w'intama n'inka zarutaga izindi ubwiza muzarimburwaga kugira ngo babitambirire Uwiteka Imana yawe igira ubwari Samweli aramusubiza ati mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi kandi nudakurwa ku ijambo asa nuramye ibishushanyo na terafimu ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka nawe yanze yukuba ku ngoma urumva aracyaga impaka iki ni nacyo kibazo tugira mu bakristo ashaka kunezeza abantu kubera ko abantu bamukomeye amashyi akabwira atari ko birya ntacyo bitwaye ati n'abantu babikunze ye babikunze ariko ntabwo bihuye n'ubushake bw'Imana niyo mpamvu uzabona abantu iyo bakoze ibyaha ari ikivunge kinini abantu barifata mu itorero bakagenda bakicara itorero bakaricamo kabiri wamubwira ariko urimo urakora icyaha mu maso y'Imana uciye umubiri wa Kristo mo kabiri ngo ariko abantu babyemeye ngo ariko abantu babishimye ngo ariko abantu babikunze kuba abantu babikunze ntabwo bivuga ko Imana yabishimye iki ni isomo rikomeye cyane tugomba kwiga nibyo Samweli yabwiraga Sawuli akamubwira ati rega ibyo urimo kumbwira abantu babikunze yego ariko ntiwumvi ibyo Imana yavuze turaza kubibona ni dutangira kureba twakora iki ngo tubeho mu buzima bunezeze Imana ariko iki tugomba kucyumva neza hari umutego ukomeye cyane ugaragara iteka ryose iyo tugerageje kunezeza abantu ugerageza kunezeza abantu iyo ushaka kunezeza abantu nibyo Yesu yigeze kubwira abafarisayo arabwira ati rega mwe nimushobora kunezeza Imana kuko iteka ryose muba murimo kumaranira kunezeza abantu kubera iki gushaka kunezeza abantu rimwe na rimwe bitubuza kunezeza Imana kubera ko dukora compromise tugerageza kugabanya dukiranuka muri byinshi ariko tukagira ibikeya dukoramo ibyaha kugira ngo tunezeze abantu kuko ntushobora kunezeza Imana ngo unezeze n'abantu ngo bizagukundira ubijyana byombi ingero zose muzabona muri Bibiliya
uzabona abantu bahisemo kunezeza Imana bakarakaza abantu. Muzi urugero rwa Yosefu mu isezerano rya kera mu itangiriro. Muka Potifari wari nyirabuja wari bosi we aramubwira ati ariko umva wa musore we umutima wanjye wakwegukiyeho ndagushaka mbabarira ngo amara igihe abimubwira amuhenda henda mbabarira unezeze. Yosefu aramubwira ati ariko madamu nakora nte icyaha nk'icyo mu maso y'Imana yanjye. Ahitamo kunezeza Imana. Muka Potifari aramwa aramukubitisha aramufungisha ahera mu munyuru kugeza igihe Imana yamukuyemo mu gihe yari yarage. Haleluya. Abantu bose muzabona muri Bibiliya bagiye bahura n'icyo kibazo. Gerageza kunezeza abantu. Shadrach na Meshach na Abednego. Umwami aravuga ati ndareme igishushanyo abantu mwese mujye mukikubita imbere. Aba basore basengaga Imana bavuga ati ariko umutubabarire munezeza umwami ariko twe ntidushobora kumunezeza ngo dusenge ikigirwamana. Aravuga ati we Shadrach na Meshach na Abednego mwishingikirije kuki? Baramubwira ngo twebwe Imana dusenga izadukiza niyo itadukiza twakwemera tugapfa. Bivuga ngo turahitamo kunezeza Imana wende isi tumanike. Iki nkunda kukibwira abantu ni ikintu kibabaje cyane kuko hari igihe kubera ko tutagira iyo mitekerereze ituganisha ku bwami bw'Imana duhitamo kunezeza abantu igihe gitoya tukibagirwa yuko tuba duhombye kunezeza Imana ku gihe kirekire. Niyo mpamvu Bibiliya yitanga urugero ikavuga ngo mwirinde hatagira uzamera nka Yesawu waguranye umugabane w'ubwana bw'imfura isahani y'ibiryo y'umwanya muto. Hari igihe duhitamo kunezeza abantu bakaduha umunezero wako kanya tukababaza Imana yashakaga kuduha umunezero w'iteka ryose. Daire muzitegereze mu bintu byose by'ibyaha dukora n'ibya kanya gato. Unezeza umuntu akanya gatoya ukibagirwa kurimo guhomba umunezero w'iteka ryose. Iki ni ikintu gikomeye cyane tugomba gutekerezaho mu byo dukora byose tukabaho ubuzima bunezeza Imana. Ugahora wibaza ngo ni iki nakora kugira ngo tunezeze Imana. Ni nacyo nicyo gisubizo ngiye gutanga. Ni iki twakora ngo tubeho ubuzima bunezeze Imana? Niki twakora cyadufasha kugira ngo tubeho mu buryo bunezeza Imana? Ibintu bitatu bine ngiye kubabwira bizadufasha kubaho ubuzima bunezeza Imana. Icya mbere nigeze kubwira umuntu w'inshuti yanjye yari yararokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ahora amubwiriza ubutumwa amubwira ariko wakizwa akambwira ati ariko pasta gose ubona ni nicyo ushaka ko nkorera Imana kugira ngo inezerwe nyishimire? Nabwo yaranuze iki Imana yifuza? Ati ntabwo yifuza amafaranga yawe, ntabwo yifuza kuyubakira urusengero ko n'umuntu wari ufite amafaranga. Nabwo yaranuze iki Imana yifuza? Ntireka nkikubwire muri Zaburi 116 na amagambo nkunda kubwira abantu niba ushaka kunezeza Imana, niba ushaka kuyishimisha. Dawidi yabyanditse neza aravuga ngo ariko ibyiza byose Uwiteka yangiriye nzabimwitura iki? Umurongo wa 12 avuga ngo ibyiza Uwiteka yangiriye byose ndabimwitura iki? Atanga igisubizo aravuga ngo nzakira igikombe cy'agakiza nambaza izina ry'Uwiteka. Iki ni cyo kintu cya mbere kinezeza Imana. Hari abantu benshi batanga imitungo yabo bakubaka insengero bakafasha abakene ariko Imana ikavuga ngo ya urimo uratanga ibingibi ariko hari ikintu wagombye kubanza gukora. Akira igikombe cy'agakiza. Kuko ikintu cya mbere kinezeza Imana ni ukubona uyigarukiye, ni ukubona uvuye mu byaha ukihana ukongera ugasubira mu muryango w'Imana ukaba umwana wayo. Kuko icyatumye Yesu aza mu isi, ikintu cya mbere Imana yishimiraga mu byo yaremye byose ni umwana w'umuntu. Kuko mu by'Imana yaremye byose ibindi byose yanabiremye mu buryo butandukanye n'abantu. Ibindi byose yavugaga ijambo bikabaho ariko umuntu we yamuremye imwitondeye imukorakoraho iramubumbabumba irangije imuhumekera mu mwuka aba muzima ngo imurema mu ishusho yayo kugira ngo ase nayo. Ngo mu ishusho yayo niko yabaremye umugabo n'umugore niko yabaremye kugira ngo babane n'Imana bajye bayinezeza. Ubundi ni iki Imana yaturemeye? Ikintu cya mbere kinezeza Imana ni ukukubona ugarutse mu rugo. Ikintu cya mbere kinezeza Imana ni ukukubona ugarutse mu bana bayo. Ikintu cya mbere kinezeza Imana, Pawulo yandikiye abanyeroma mu gice cya 8 aravuga ngo erega ngo ababo mu butware bwa kamere
ntibashobora kunezeza Imana. Ababo mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ikintu cya mbere kinezeza Imana ni ukubona uvuye mu butware bwa kamere ukajya mu butware bwa Kristo. Nicyatumye bari abantu nagiye ntangaho ingero bagira ikibazo nuko bari mu butware bw'abantu aho kuba mu butware bw'Imana. Sawuli yahisemo kumvira abantu aho kumvira Imana. Ubona iteka ryose Aroni yahisemo kumvira abantu aho kumvira Imana. Uba mu butware bwa kamere ntashobora kunezeza Imana, ariko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Haleluya. Icyo nicyo kintu cya mbere Imana idusaba kugira ngo dushobore kuyinezeza. Icya kabiri nanone tugisanga mu Baroma mu gice cya 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Iki gitabo cyose urwandiko rwose Pawulo yandikiye Abaroma arondora neza inzira tunyuramo. Arabanza mu gice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu akemeza abantu bose ko bakoze ibyaha, ndetse yarangiza agakora verdict, yarangiza agashyiraho urubanza ngo bose bakoze ibyaha. Maze kubagenzura ari Abayuda bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ari Abagiriki n'Abanyamahanga bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ariko arangije aravuga ngo kandi ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana muri Kristo Yesu ni ubugingo buhoraho. Noneho akadusobanura uburyo tubaho mu buntu bw'Imana. Ariko yagera ku gice cya 12 akatubwira ati noneho ubwo mumaze gusobanukirwa ibyo ngibyo, mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Haleluya. Kimwe mu bintu bikomeye cyane cyo kubaho ubuzima bunezeza Imana ni ukurekura ubuzima bwawe ukabushyira ku gicaniro nk'igitambo. Mu yandi magambo ni ugufata ubuzima bwawe bwose ukabwegurira Imana. Kubera iki? Kubera ko igituma Pawulo yandika atya, arabanza akarondora iby'Imana yadukoreye muri Kristo Yesu, akavuga ati nubwo yari afite icyubahiro, nubwo yari afite ubwiza, nubwo yari afite ubutware, kubw'urukundo rwinshi Imana idukunda yaramutanze ngo adupfire. Nkunda ukuntu abyandika mu gice cya 5 cy'urwo rwandiko, arabwira ngo mva jyewe ndatangara cyane. Murongo wa 6 ngo tukira abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha, ngo birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutse nkanswe umunyabyaha, ngo icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza, ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukira abanyabyaha. Ikintu gituma twebwe dutinyuka guha Kristo ubuzima bwacu bwose ngo tunezeze Imana nuko nawe yabanje gutanga ubwe ku bwacu kugira ngo azaduhindukize tubeho ubuzima bunezeza Imana. Na Yesu yarabivuze aravuga ngo igituma Data nkunda nuko ntanga ubugingo bwanjye. Natwe ikizatuma Imana idukunda nuko tuyibwira ngo Mana ubu bugingo wampaye ndabugushuje. Nicyo kintu kibaho umuntu umwana w'umuntu ashobora gukora kikanezeza Imana, kuko feva y'Imana ikomeye cyane. Nuko Imana ivuga ngo ke uyu yari umuntu wanjye none arangarukiye, ibyo namuhaye byose arabinshubije, none tugiye kubana, ari jye umutegeka. Haleluya. Hari indirimbo tujya turirimba 115 iravuga ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze nta muzi yamfatishi jumugozi ari rwo rukundo rwe izo ngoyi ze zanteye kubimbataye rwose genduwe na wenu wanjye kugeza iteka ryose nabonye umukunzi mwiza kera yaramfiriye yaranguza mu bugingo nawe yaranyihaye none ibintu mfite byose ntabwo nkibigundi ibyo ntunze ibyo ntunze nanjye ubwanjye
nibyo wo mu chungu si ibyo ntunze ibyo ntu ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo wo mu chungu zi icyo nicyo kintu gikomeye umuntu ashobora gukora kikanezeza Imana bihejeje ni ukuvuga ngo nasobanukiwe yuko Yesu yaraje atanga byose asiga ubwiza yari afite mu ijuru asiga ubutware yari afite mu ijuru asiga icyubahiro yari afite mu ijuru yambara ubusa ku bwanjye icyubahiro cyarakireka ajya ku musaraba none nanjye icyo namwitura ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo uwo mucunguzi iki nicyo kintu gikomeye cyane Niyo mpamvu Paulo yabwiye Abaroma arabwira ngo uva nimutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ku gicane. Haleluya. Kandi beneza yatangiye ndakubabwira niba hari ubuzima bugira umusaruro niba hari ubuzima bugira umumaro n'ubuzima bwagezwe igitambo ku gicane. Umugabo witwa DL Mudi yavuye mu mukozi w'Imana ukomeye cyane ariko buri abantu batabizi ntibazi ko DL Mudi atari yarize yari umudozi w'inkweto. Noneho uwitwa wiya mukare yari umumisiyoneri aza kuza iwabo mu mujyi wabo mu rusengero rwabo arabwiriza aravuga ati Imana iracyategereje abantu no mu gihe nk'iki Imana iracyategereje umuntu uzafata ubuzima bwa kabushyira ku gicanira akabwira Imana ngo Mana ngiki gitambo cyawe ubene uwo muntu Imana yimubonye iramukoresha bihambaye DL Mudi yari umudozi w'inkweto afite imyaka 19 yigishaga abana mu rusengero rwabo aravuga ngo Mana Niba ukeneye umuntu uzaba igitambo ku gicaniro cyawe ngo ubu buzima bwanjye ubukoreshe Imana yamukoresheje ibintu bihambaye abwiriza ubutumwa abavuga butumwa benshi aba biligram n'abandi baravuga ngo iyo dusubiye inyuma dusanga tujya mu gisekuru cya DL Mudi yasize Bible School yitwa DL Mudi College yasize za imprimori n'ibindi byinshi kuko n'umuntu Imana yakoresheje kuko yafashe ubuzima bwe abushyira ku gicaniro avuga ngo Njiki gitambo cyawe use me horesha haleluya undi mugabo witwaga John Wesley yari umwongereza ukomeye cyane abize theology baramuzi abashinze itoro rya Methodist bavuye mu bo John Wesley yari yarigije yapfuye ari umwangirikana ariko abamukomotse wa Methodist ariko ari mu bantu bazanye ububyutse bukomeye cyane mu bwongereza no muri Amerika mu gihe cye John Wesley umuntu yaramubajije ati ariko John Wesley mbwira izimbaraga zikura hehe ubu bushobozi ubukura hehe aravuga ati jewe nafashe ubuzima bwanjye mushyira ku gicaniro cy'Uwiteka mbwira Yesu ngo manuri umuriro w'umwuka ahasigaye abantu baze bote bumve n'impumuro nziza ya Kristo ubwo n'ubuzima bunezeza Imana ubuzima bw'igitambo ku gicaniro buhumurira Imana neza haleluya none mwene data wumva ubutumwa uyu munsi witeguye kure kuri ibyo warufashe byose ubuzima bwawe ukabushyira ku gicaniro ukabwira umwami Yesu ngo mwami Yesu ukondi ndaje uko nteye ntacyo nsize inyuma jyewe n'ibyanjye nk'uko uriya muririmbyi yavugaga ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye mbishyize ku gicaniro bibyuwo mucunguzi untware untegeke unyubone haleluya ese mwene data wumva ubutumwa witeguye gufata ubuzima bwawe ukabuha Yesu ukamubwira ngo mwami Yesu mbere umucunguzi Unyezeho ibyaha byanjye byose nurangiza umbere umwami utegeka ibyanjye byose ari umubiri ari ibitekerezo ari umutima ari ubutunzi byose bishyize ku gicaniro cyawe icyagaza tudukoma gukora iyo turangije ibyo ngibyo no kuba mu buzima bwumvira ijambo ry'Imana kuko kimwe mu bintu Imana ishaka ni abantu bumvira ijambo ryayo kuko kenshi biroroshye cyane kuvuga ngo nakiriye Yesu umwami Yesu yaravuze ngo umuntu nankunda azitondera amategeko yanjye kuko kenshi dukunda Yesu mu buryo buri sentimento mu buryo bw'amaranga mutima ngo jyewe nkunda Yesu niba ukunda Yesu Yesu arakubwira ngo rega ntabwo ndi boyfriend nge ndi umwana hari abantu bashaka gukunda Yesu nk'uko bakunda ba boyfriend nk'uko bakunda abakobwa b'inshuti zabo ntabwo ariko Yesu akundwa Yesu arakubwira ngo niba ushaka kunkunda ngo ino nsange nk'umwami wawe wumvira ijambo ryanjye kuko Yesu yabwiye abantu muri Yohani igice cya 14 umurongo wa 20 arabwira ngo umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye ngo kandi umuntu niyitondera ijambo ryanjye ngo data azamukunda nanjye nzamukunda ngo tuzaza aho ari tugumane nawe ubuzima bunezeza Imana bukurura Imana kumvira ijambo ry'Imana ahandi zaburi ya mbere iravuga ngo hahirwa umuntu utajya mu nama y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha
nticarane n'abakobanye ngo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira ngo amategeko y'Uwiteka niyo yibwira kumanywana n'ijoro ngo nguwo ngo azahwana n'igiti cyatewe ku mugezi ngo kera imbuto zacyo mu gihe cyacyo ngo bibabe byacyo ntibyuma ngo kandi ibyo azakora byose bizamubera byiza izo ni imbaraga z'ubuzima bunezeza Imana kubwo kumvira ijambo ryayo mwene data wamaze gukizwa wakiriye Yesu nk'umucunguzi wakiriye Yesu nk'umwami ariko wumvira ijambo rye muri byose niryo riyobora ubuzima bwawe niryo rigutegeka cyangwa uracyagenda unezeza abantu ariko ukagerageza no kunezeza Imana ntabwo ushobora kugenda muri izo nzira zombi ntabwo zigenda hitamo uyu munsi uhitemo Yesu uhitemo kunezeza Imana ndagira ngo soreza hangaha dusenge Imana niwakurikiye ubu butumwa ukawumvise ijambo ry'Imana rikora ku mutima wawe ukavuga ngo uyu munsi mfashe icyemezo cyo kugendana na Yesu uyu munsi mfashe icyemezo cyo kugendera mu ijambo rye nkamunezeza uyu munsi mfashe icyemezo cyo gushyira ubuzima bwanjye ku gicaniro nk'igitambo uyu munsi mfashe icyemezo cyo gukurikira Yesu ushobora kuba ari waramwumvise ushobora no kuba ari waramwakiriye ariko akabugenda ukundi uvangavanga ariko uyu munsi ni umunsi wo gusobanuka uyu munsi ni umunsi wo guhitamo uyu munsi ni umunsi wo kugendana na Yesu ukamunezeza niba wumvise ufashe icyo cyemezo reka dufatanye gusenga Imana gusenga irisengesho mwami Yesu uyu munsi numvise ijwi ryawe umpamagarira kugira ngo mpinduri aho kuberaho kwinezeza aho kuberaho kunezeza abantu mbere ho kukunezeza kuko nawe mwami Yesu ntabwo winejeje ahubwo wemeye kwitanga wemera kuba igitambo wemera kumpfira umenera amaraso none uyu munsi mwami Yesu unyejesha amaraso yawe kandi imbaraga z'umwuka wawe yarazinzeho kugira ngo zinyobore mu nzira zawe umpe kugendera mu ijambo ryawe nkumvira kandi wa munsi nuhamagara amazina yabera bakunejeje iryanjye ntirizaburemo uhabwe icyubahiro uduhe umugisha twese mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo amen.